Aba single mama ndabashuhuje, abagore bananiranye n'abagabo nyine, abagabo babananiye ndabasuhuje, abakobwa rwose kubaka byananiye bitewe no biturutse ku bagabo ndabasuhuje. Ubu nanjye naje mu kirenge cyanyu kubera yuko nanjye rwose uriya mugabo byananiranye pe, ntabwo byari kuvamo bitewe n'ukuntu yitwaraga, bitewe n'ukuntu yabigaragarije. Njyewe iyo atera intambwe ngo avuge sinari kuvuga pe. Sanda arabizi wo ku Isaro TV naramuganije ndabimubwira, avuga ati cecekere ubigumane. Kamaro papa wanjye naramuganije arambwira ati cecekere ubigumane. Karara TV naramuganije arambwira ati cecekere ubigumane, ati ibyo bintu bigumane mu mutima wawe wubake, nuko kuko natwe ingabo zacu tuzubaka turihangana. Ndavuga ati reka nihambire da, nihambireho igisasu. None umugabo yimennye inda amarara yasohora rwose, nanjye reka nyakiniremo nyatobange. Muri uko gutobanga amara yiwe namushyinguye, na impeta yiwe nayishyinguye, nyishyingurana n'ubuzima bwe bwose. Urumva ndanayivuma nyikurikizaho amagambo. Sasa rero wa mugabo ngo ni Steven, ufite ibibazo pe, wacuritse abanyarwanda ugira nanjye kuncurika, ubeshya abanyarwanda ko ugiye kumoza amarira, ukumbi waruje kuneza impagarara. Ubu utengushye abanyarwanda, utengushye ubuzima bwawe, utengushye famiye yawe, utengushye Kamaro, utengushye abanyarwanda muri rusange, nanjye ubwanjye urantenguha, right? Sasa rero kabyara we sha do ntago ukarabye, I'm very single, umugabo uri tayari, umeze neza, utazanira stress, ufite amafaranga ye, uzi gukora gahunda mu buriri akayinoza fresh, apana kuntobanga kuza gukinira mu biryo, azaze tubijyemo. Ariko mu by'ukuri kongera guhubuka ngiye yahuti huti yahubuhubu nk'iyo nk'ukuntu nari narahubutse ejo bundi sibizongera. Nkurikiranye gahunda yose, Jackie kamushyire mu mago, urumva ibintu bigende neza. Kumbe Steve Jackie aravuga ko yashakaga kwigira gute, kwirira amaturu yashaka kwirira amaturu akigendera, kandi ubundi nta n'amatura nta nubwo yashoboye ayo maturu aho no kunobanga. Rero nka se nteruye amagambo nti impeta nishyingurwe mu cyubahiro, tuyinyuze muri toilette itahegere kwa nyirayo. Jackie senga kugira ngo dutangire umuhango wo gushyingura iriya mpeta. Data wa twese uri mu ijuru, nkweretse uyu mugabo waje agacurika abanyarwanda, umusaze ku manywa y'ihangu, ibyo yakoze amarira yandijije amubera umuvumo. Njye mbisabye iyo mu ijuru, ndabisabye, nyisabye Imana yonyine yandemye. Urumva amara yandijije nkarira mu mbaga z'abantu, nkarira nkagira ngo mbanye umuntu umpoza amarira, nkarira amarira y'ibyishimo akaba ahindutse ay'agahinda. Mana yose n'ijuru ndakwinginze, uyu mugabo umusaze, urabizi ibyo yakoze turi mu kabari, yatumiye abantu ngo ngashaka ngo ko twiyunga n'iki, akaduta mu kabari akagenda atanishyuye. Amarira narize iryo joro, amagambo nakurikije kuri ayo marira ndayakweretse Mwami Yesu, yibuke kandi ubikore nyiriho. Ndashaka uyu mugabo umusaze umugira imbwa, agenda moke asare, kuko njye nta muntu ujya ukinisha amarangamutima yanjye. Ajya nuka amasamaki. Oya, ahubwo ajya akora buri kintu cyose cyange kugenda. Yicuze agahinda ateye abanyarwanda, yicuze agahinda ateye njyewe, yicuze n'agahinda ateye Imana yo mu ijuru, kuko aradutengushye twese. Atengushye abanyarwanda, atengushye famiye yiwe, aritengushye, atengushye yo mu ijuru, atengushye Kamaro, atengushye njyewe ari kuba umugore we. Umukwe wanjye arantengushye. Mana uhabwe icyubahiro kubera yuko byose ari we biturutseho, icyo kintu nshimira Imana. Sasa rero Nyagasani, kuko ari we wandemye, ari we bubasha wa byose, ndenganura uyu mugabo umusaze pe, asara atora amashashi mbibone, isi yose ibibone, asare pe, abimbwa burundu nk'uko n'ubundi bubwa bwe yabutweretse. Amina. Amena. Twakomeje. Umuhango rero urakomeje wo kujya gushyingura impeta. Turakaraba se? Ese ubu turakaraba we? Turakarabara? Ariko turakaraba. Nitudakaraba uyu muhango ntibube wuzuye. This is my house. Please, get out. Urakomeje se? Get out! Ubundi wayisangemo. Benovia se twaba tuvuga n'iki sura karakabi? Tubwize ukuri, Jackie. Njyewe ukuri guhari, Benovia group yarasenyutse. Benovia twari twarashyize hamwe kugira dukorane imiziki. Benovia indirimbo ya mbere ya Sekira niyo nakoranye na Benovia, ariko nayo ifite izindi ndirimbo zo muri worship ziri hanze za gospel. Ariko wibuke ko Benovia yakujyanye muri B1 Gym. Oya, ntabwo ari uko bimeze. Reka njye mbivuge, reka mbivuge. Benovi, ntabwo wigeze unjyana muri B1 Gym, ahubwo wanyeretse inzira ijyayo nkujyanayo. Ubundi boss aranakubwira ngo wibuke iryo jambo, arakubwira ati: "Ngiye nkwakiriye kubera Jack, kuko Jack afite fame. Wowe ufite iyihe? Wakoze iyihe? Wakoze iyihe ndirimbo?" Ubu ngubu si bagiye kwita bamwirukana se kuva mutandukanye? Ese we? Oya, nasimba mbona yambaye amajiri ya B1. Neza, simba mbona yambaye amajiri akanambara n'ibintu by'ibikarito. Reka mbabwize ukuri, njyewe uriya mwana ntabwo ndimo ndamwamamaza, nako sinongera no kuvuga kuri uriya mwanda. Kwanza ikintu kiduhuza, cyaduhuzaga, ni akazi. Ndabura Abanyarwanda. Urumva, ikintu cyaduhuzaga ni akazi. Njye ngira ukuri kwinshi, murabizi. Ikintu cyaduhuzaga ni akazi, urumva? Akazi niko kaduhuzaga, byararangiye. Rero situgikorana imiziki, situgikora akazi kamwe, nubwo turi muri kampani imwe, ariko sidukora akazi kamwe. Mfite uburyo bwanjye nkoramo akazi, bose akabishima, afite n'uburyo bwiwe akoramo akazi, bose akabishima cyangwa akabigaya, ubuzima bugakomeza. Sasa rero kariya kabi kari kungendaho, kuko ari kwitwaza ubu MC yabayemo mu ivi ryanjye. Ndahiro Valence Papi yari ahari, Ndahiro Valence Papi yari ahari, yari kuba umu MC. Umuntu twari twashinze ubu MC ni umuhungu witwa Socrate, yaje atinze. Socrate Ntirampeba. Niwe twari twashinze ubu MC. Bamwita Soko Jizo. Urumva, niwe twari twabishinje, twari tumaze n'iminsi tubipanga, n'ubwo yarabizi kandi niwe twari twashinze ubu MC. Ese baguteye ivi ubizi? Uwo nguwo nde? Njyewe Ako warwana nk'ubu. Ngenda umurara uteye ubwoba, ku buryo ngewe nta kintu cyantungura. Niyo mpamvu n'ibi bintu byo gutandukana n'uriya mugabo mbwa, urumva, bitigeze bintungura. Uri kumva ibyo bintu? Ngenda umurara uteye ubwoba, ntabwo ngewe waza kunjugarika uzanaho ubuyugoryo. Mane Jackie, uyu nguyu mureba yavuye mutazi niki? Benovia ntabwo nzi ibintu yavuze. Nakuvugisha amangambure. Benovia sinzi ibintu yavuze, ariko ari mu bantu bansenyeye. Icyo kintu mu cyumva, Benovia yarankundaga, ibyo ndabizi. Nanjye ndabizi. Benovia yarankundaga. Oya, uko bishoboka. Benovia yarankundaga, ashaka kunsaba, ariko yarabuze ahantu ahera. Ibyo bintu hari umuntu wabimbwiye, simuvuga none ahangaha. Urumva, Benovia yarankundaga. None ashatse kuguteranya na Steve kugira ngo azagusabe bya nyabyo. Benovia yahise agira ishyari iteye ubwoba, ashaka kunzana ibintu byinshi no mu kazi n'ibiki n'ibiki. Mpita mvuga ati: "Rero uyu mukaritasi reka mukwepe, atazatuma nakora akazi k'abandi neza nabi." Njyewe nkora akazi neza mu buryo bwanjye, niga njyewe Gisenyi nayiturikije, njyewe mama yake. Benovia numva yaragufitiye. Njyewe mama cyangwa njyewe mama yake, Gisenyi nayiturikije, bombo clatinette. Urumva, Queen. Yaragufitiye santi. Yarazimfitiye nyine, nese simubizi, yarazimfitiye pe. Ariko mu by'ukuri mbabwiza ukuri, sha Benovia uri imbwa, Steve uri imbwa, muri abamotsi kimwe. Reka mbabwize ukuri, ngiye guhita muri toilette maze ibyishimo biboneke mu bantu bose banyanga. Ese Jackie, mbere yuko Ubundi mwishime munezerwe, n'ubundi sijye wa mbere waba ushenye. Ukuvuga ngo umuhango wo guta impeta muri toilette ugiye gutangira, wo gushyingura impeta. Urumva, murabizi byabaye, uwitwa Steve Brown yagiye mu rukundo na Jackie. Urumva, bamaze kujya mu rukundo, Steve aridekarara aravuga ati: "Nanjye ngize gute, nkurikiranye gahunda yose, Jackie kamushyire mu mago." Urumva, ibintu bigende neza. Wumva Steve, Jackie aravuga ko yashaka kwigira gute, kwirira amaturu. Yashaka kwirira amaturu akigendera, kandi ubundi nta nubwo yashoboye ayo maturu. Aho no kunobanga yaje gukinira mu biryo. Urumva rero, kuza gukinira mu buki ugashaka kubugaza, ntabwo byapfa. Uwo Steve rero tuvuga ni umukwe wanjye. Ubu ni tuvuga ndi mu gahinda, nahombye umukwe. Urumva, nahombye umukwe. Urumva, umukobwa wanjye ntabwo apfakaye kuko ntabwo bigeze bashakana. Urumva, ariko icyo tugiye gukurikizaho ni ugufata iyo mpeta tukayisubiza kwa nyirayo. Urumva, ariko tunyujije muri wese. Kuko baravuga ngo imbwa iseka imbogo, sibyo? Niko bakora, imbwa iseka imbogo. Sasa rero ko umugabo mbwa aseka imbeho, ariko mu by'ukuri baravuga ngo niba ukeneye icyubahiro uri umuntu w'umugabo, nawe gitange. Ariko Jackie, reka nkubaze ikibazo. Niba ukeneye icyubahiro nk'umuntu w'umugabo, nawe gitange. Oya, ariko nyumva mbabwire, uretse gatoya, Jackie yari yaratuje bro. Njyewe Jackie yagiye nambwira, ambwira saga ziwe, urumva, nura mukoboyi. Urumva, njye nkamugira inama, nkambwira ati: "Jackie, calm down." Urumva, nkambwira ngo niba harabayeho kiriya gikorwa kimeze kuriya, ntazibana zidakomanya amahembe, please wowe tegereza. Urumva. Ugende gakeya utuze, urumva ejo muzongera muhuze neza, muganire neza, uri kubyumva? Iyo ni kuri round ya mbere yabaye nuko byagenze. Iya kabiri iraba, ndamubwira Jackie, ndamukebura, aravuga ati ntaribi. Na Steve niko twavuganaga ku ruhande. Ariko aradutengushye. Ye, nawe twavuganaga ku ruhande, nkamubwira Ariko Steve. aradutengushye. Yo. Dufashe tubanze dukore icyo gikorwa cyo ku Ariko aradutengushye. gusubiza ibyo tugiye gusubiza, ko n'ubundi niwe uri butuyobore muri Ariko gahunda. aradutengushye. Tuze kwicara bitewe Ese tuyishyire muri iyo toilette? Ariko Mutwereke tuwarete twe tuganire twicaye. Uretse Jack, reka manze nkubaze ikibazo. Dukore igikorwa. Reka manze nkubaze ikibazo mbere ko mujya gushyingura Impeta. iyo mpeta. Ikibazo nashakaga kukubaza, oh, ugiye gushyingura impeta yaguhaye, ariko akaba ari kukwishyuza imyenda ye ufite, wabanje kuba Ariko unyishyuza se? wamaze Njye imyenda nambarana ye. nawe, njye nambarana nawe. Ariko hari Rambo. imyenda Ah, basize imyenda iwanyu. yazayibona kabisa. Iyo myenda azayibona niba Azayibona niba ashaka yuko anayibona biri kuri YouTube. Yego. Sha, ni izina ry'Imana basi, yo muyinuma nkayizana mu modoka najemo. Ntabwo ejo tuzagira umunsi, ejo uyizane. Nyizane ubundi nyiguhereze. Niba utakeneye kuyibona, njye nanayitwika, ariko burya kuko njye ndi umusazi. Nta Urumva? kibazo. Reka tujye muri wese, tujye Ese ubu ni gushyingura muri impeta. wese cyangwa Oya, ni muri wese tujye muri wese. kwishyingura. Niho bagiye Njyewe ngereka amabwiriza ukuri. Ugere kwa nyirayo, Njyewe yego. njyewe Jackie, Ibintu biraremereye byo gushyingura impeta muri muranzi wese. Oya, muranzi turayicisha neza. muri wese. Urumva? Inyure mu mabyi Jackie ihinguke kwa ndiyubaha, nyirayo. nkiyubahisha. Ubwo si connection. Impamvu rero itumye ngewe Jackie, ngewe nsara nkasara ku rwego ngewe njya guta impeta muri tuwarete, ni umugabo wihinduye umugore. Kandi impeta ni na Akavuga original. akavuga. Kigaragara ko Steve yari yahebye. Reka nkugurane. Sha, iyi ngiyi, reka mbabwire, iyi ngiyi ntabwo irengeje 200,000. Ngiye kuyita muri tuwarete. Ayo mafaranga nuyanyishyuza, nkubaze niba warazaga gukina mu byo kurya ku mafaranga. Aya ntabwo azayakwishyura, hari umuntu ujya wishyura None se impeta. koko nirayi iyo ngiyo ni iyiwe, urayitayemo? Kano kabyinda kakabi. Aya niyo yamwambitse Uyu mwaka rwose. Birambabaje cyane. Tujye guherekeza. Reka Ntabwo nzapfa. Tuwarete ziragana Ntabwo he? nzapfa gutera ivi igihe uko mbona. Tuwarete ni mo hano. Umva, mwe mukuyeho amakamera twabangamye, nibyo, niyo mpamvu turi Nibakureho. dukora ibyo tugiye gukora, hanyuma twicare hariya tuganire twicare. Nibyo. Tugende tujye kwita muri tuwarete. Ifurashinga neza. Tujya hasi iriya, tujya ari hasi, tujye. Impeta nishyingurwe mu cyubahiro, tuyinyuze muri tuwarete, itahegere kwa nyirayo. Jack, senga kugira ngo dutangire umuhango wo gushyingura iriya mpeta. Data wa twese uri mu ijuru, nkweretse uyu mugabo waje agacurika Abanyarwanda, umusaze ku manywa y'ihangu. Ibyo yakoze, amarira yandijije amubera umuvumo. Njye mbisabye iyo mu ijuru, ndabisabye, nyisabye Imana yonyine yandemye. Urumva, amarira yandijije, nkarira mu mbaga z'abantu, nkarira nkagira ngo mbanye umuntu umpoza amarira, nkarira amarira y'ibyishimo akaba ahindutse ay'agahinda. Mana yose nijoro, ndakwinginze, uyu mugabo umusaze. Urabizi ibyo yakoze turi mu kabari, yatumiye abantu ngo ngashaka ngo ko twiyunga n'iki, akaduta mu kabari akagenda atanishyuye. Amarira narize iryo joro, amagambo nakurikije kuri ayo marira, ndayakweretse Mwami Yesu, yibuke kandi ubikore nyiriho. Ndashaka uyu mugabo umusaze, umugire imbwa, agendamo ke asare, kuko njye nta muntu ujya ukinisha amarangamutima yanjye. Ajya nuka amasamaki. Oya, ahubwo ajya akora buri kintu cyose cyange kugenda, yicuze agahinda ateye Abanyarwanda, yicuze agahinda ateye njyewe, yicuze n'agahinda ateye Imana yo mu ijuru, kuko aradutengushye twese. Atengushye Abanyarwanda, atengushye famille yiwe, aritengushye, atengushye yo mu ijuru, atengushye Kamaro, atengushye njyewe ari kuba umugore we. Aya, umukwe wanjye arantengushye. Mana uhabwe icyubahiro kubera yuko byose ari we biturutseho. Icyo kintu nshimira Imana. Sasa rero Nyagasani, kuko ari we wandemye, ari we bubasha wa byose, ndenganura uyu mugabo umusaze pe, asare atora amashashi, mbibone, isi yose ibibone, asare pe, abimbwa burundu nk'uko n'ubundi bubwa bwe yabutweretse. Amina. Amena. Twakomeje umuhango rero, urakomeje wo kujya gushyingura impeta. Turakaraba se? Ese ubu turakaraba we? Turakarabara? Ariko turakaraba. Nitudakaraba uyu muhango Aheza mu ijuru tuzahurirayo bagenzi. Aheza mu ijuru tuzahurirayo bagenzi. Mutabaruka impeta wakoresheje ngiyi itariki 200,000 niba arenga umwana wa barasa nk'ibi aka kanya rero Steven Kanjya gufata amajwi. Amarira wandijije iryo joro, amarira wandijije uri kunterera ivi, abanyarwanda utengushye, Imana utengushye, Kamaro papa wanjye utengushye, nanjye ukanengwa na famille yawe utengushye. Mu izina rya Yesu Kristo ndakuvumye, uzabura amahoro mu mutima wawe. Ngiye kugufurashinga ngufurashingane n'ubuzima bwawe bwose. Ngiye kukushyingura ngushyingurane n'ubuzima bwawe bwose. Mu izina rya Yesu ndabyatuye, nitwa Usanase Sharoni, ndagushyinguye mu izina rya Yesu. Ndagushyinguye, dore ngiyi ni originali, mutagira ngo ngiye gutamo purate, ngiyi. Oji muri kuyireba abanyarwanda. Narababaye, yambereye imbwa gusku. Shyingura tugende. Umuhango wo gushyingura impeta urabona ko atayemo mugaragaro, ubwo abaza mu gukaraba turahurira hanze. Ndanyara mu kanya mugende. Murakoze. Ahubwo nishimye kubera yuko Imana imenyereye hakiri kare, kubera yuko byari kubabaza. Ngwino umutumuriro hano agaswera nyine. Bamwishe n'ubundi. Mutaye wese sha. Impeta turayishyinguye. Ko dukora. Aricara yige sha aricara kangahe cyangwa byange aricara yige nkamwicara banza ubikurikirane. Paka oya Ni nyuma rero y'umuhango utoroshye ngo wo gushyingura impeta ubereye hariya muri toilette, ntabwo turi buze kubyumva gute ngira n'ibyo tuhasuka. Tuje mu kiganiro yageze yose buriya cyangwa ushobora kuba hari ukundi byagenda, aribo bari bayoboye iki gikorwa n'ubundi. Jackie, twagira ngo utubwire udusobanurire kuri uyu muhango icyo wari ugamije na gahunda ya dutegereje aha ngaha twese. Umuhango icyo wari ugamije ni ukwikuraho abazimu na Sekibi na se w'ibibazo na nyina w'ibibazo, ubundi nkakomeza ubusingo bwanjye nifitiye amahoro yanjye. Mu by'ukuri hari ukuntu abantu baza bagakinira mu buzima bw'umuntu bakigira nk'aho ari kamara kandi atari kamara. Kumbona mu rukundo vuba biragoye. Gahunda ni amafaranga. Umukobwa wanjye ndagushakirira ati ujye ubanza ubapime. Ndagira ngo utumare amatsiko, ukomeje kugenda uvuga usa nkaho urimo kuzimiza kandi ntabwo twabonye ko umugabo yavuze, ariko ntabwo mu by'ukuri tuzi ngo ukuri guhari ni ukuri. Uyu munsi rero tugize amahirwe yo kuba turi kumwe nawe, turagira ngo umene umuceri nk'uko n'ubundi wavuze ko yasohoye amara ukaba ugiye kuyatobanga. Turagira ngo utubwize ukuri ubundi byagenze bite, hari ibyo wagiye uganira nyine. Mbabwije ukuri, utubwize ukuri byagenze bite kugira ngo bigere kuri level. Njyewe nta kubeshya guhari, njye sinzi kubeshya. Urumva? Mu by'ukuri njyewe uriya mugabo akintereta ataranyambika impeta, twari tubanye neza, twari tutaranashwana n'umunsi n'umwe. Akimara kunyambika impeta, niba yaribwiraga yuko amfatishije mama, niba yaribwiraga yuko ngiye kujya munsi y'ikirenge cye, ntago mbizi. Nahise amubwira tuzi n'ibindi wayobye, urakoze. Urumva? Ashaka kunyobora, ashaka kungira umuntu kungira akantu k'agafifi kari aho, akajya anyurira ubusitari bwanjye, akagera ku rwego avuga ba Knowless nk'aho ba Knowless bari mu buzima bwanjye, akagera ku rwego avuga abande n'abande babanje mu gakino muri ino mikino, atangira kubazana amubwira ati se ba Knowless ni njyewe. Ba Knowless ko bafite imyaka yabo, bafite aho batangira ubuzima batangiriyemo, ni njyewe. Ngira ngo muri voice note mwumvishe kwa Benove kuri kariya kana k'agahungu kabigiye kakabishyira hanze kakatobanga umubano wacu. Ngira ngo mwabyumvishe ko yatangaje yuko ngo yagaragaje ko yanzizije nk'ubusitari bwanjye, niko nabivuga. Kandi ubusitari bwanjye nibwo yamenyeyemo. Ajya kunkunda yankunze nkiri umusazi, nkiri wa wundi uvugiraho uvuga ibintu byose nkatobora. Anankunda Jackie natangiye indi proof, natangiye indi status, ntangiye kwiyubahisha. N'abanyarwanda ndabasaba yuko ntateze kubatenguha ngo nsubire inyuma muri wa mwobo nari ndimo. Oya, sinteze pe. Gusa kuvuga ko ari imbwa ni imbwa koko. Umuntu w'umugabo utabasha gutunga umugore we, nawe ubwe ntabashe kwitunga, ntabashe kurongora, ntabashe kugira gute, uwo muntu aba ari imbwa. Uwo muntu aba ari imbwa pe. Ko nuko. Get out.